neza. Imana iguhe impagarike n'ubugingo, Imana igusindagize ikundindire, Imana ikusindagirize ikurenza iminsi mibi. Kubera iki ntangije aya magambo? Maze iminsi genda ariko numva afite ubwoba. Kubera iki ngira ubwoba? Hari ibintu biri kugenda biba, nanjye ubwanjye bikantera ubwoba nk'umukozi w'Imana, kandi utagira ubwoba bw'iminsi reka mvuga ngo yaba ari igikenya, kuko tugeze mu bihe bya nyuma. Abizerwaga ko ari intwari, abari abantu badasanzwe, abo bari kugenda bacogora. Hari saga cyangwa se hari ibintu muri kugenda mwumva ku mbuga nkoranyambaga. Harimo umugabo bita Sirasi wahoze aririmba ibya Yesu ni ku murongo. Narababaye muri iyi minsi. Satani ni umugome, ntahatatera ibuye ndetse nta n'utaraswa. Kimwe mu bintu bintera ubwoba rero nuko twebwe tutaruta Samusoni. Nuramuka wumvise nka mwene so cyangwa se mwene data mugenzi wawe yagize intege nkeya, yabaweho, yahuye n'ibibazo nka biriya, cyangwa se n'abandi mugenda mwumva hirya no hino, bijya bigutera ubwoba, bikuhe kwambara imbaraga, bigusabe cyangwa se bigutere kuraje kubana n'Imana no kwinginga Imana kugira ngo utazamera nk'abandi. Imana igufashe ndetse nanjye ifashe kubera impamvu nyinshi. Rero ndinginga Imana muri iki gihe, Imana idufashe tutamera nk'abandi. Imana igushoboze twe kumera nk'abandi, nawe igushoboze we kumera nk'abandi, kuko Satani ari kugenda afata bamwe mu bitorero, agafata ibintu bakoze n'imirimo bakoze. Satani ni umugome, Satani ni umugome kandi ni umuhanga. Areba tugeze mu gihe cyo kujya guhembwa, akaba ari bwo azana ibintu bibi, agahengera umuntu yarageze ku musozo, yaragiye kusa ikivi, yarangiza akaza agafata isuka akayikuramo umuhini, hanyuma isuka igatandukana n'umuhini. Ibi bintu mvuze murabyumvishije abantu bakuze. Satani ni umugome, acunga bugorobye. Niho Yohana yavuze igice cy'icumi umurongo wa 10, yaravuze ngo umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba, kwica no kurimbura. Ariko Yesu we yaravuze ngo njye ntabwo naje nje kugira ngo intama zanjye nzice cyangwa nzirimbure, naje kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibone bwije. Rero nshuti, papa, mama, mukuru wanjye, petit frère, mushiki wanjye, babyeyi mwese mukunda ijambo ry'Imana, nimwinginga Imana iduha imbaraga twe kumera nk'ab'iki gihe, twe kumera nk'abandi. Kandi mwene so nagira intege nkeya, aho kugira ngo uzamure kumuvuga, kumwishima hejuru, ibyamubayeho nawe byakubaho. Hari abantu naganije ejo bundi, ndavuga ngo bitonde, kuko nta muntu wigeze ugira imbaraga kuri iyi si zikomeye nka Samusoni. Samusoni yari umunyembaraga ku rwego rwo hejuru. Samusoni yigeze yakwica intare. Samusoni yishe idubu. Samusoni wakoze ibintu bikomeye. Samusoni yishe Abafilisitiya 1000. Samusoni wafashe urwasa rw'indogobe arwicisha Abafilisitiya. Samusoni uyu yari igitangarirwa, ariko ngo umunsi umwe aracogora amera nk'abandi. Mama, uranyumvishije? Papa nawe, grand frère na petit frère, bidutera ubwoba. Twebwe nta n'imbeba turica, nta n'isiha, habe n'ifuku turiyicira. Ariko Samusoni yari umunyembaraga. None twe kwirata inkovu z'imiringa. Bibiliya yaravuze ngo umuntu wese ucyamba umwambaro w'urugamba ye kwirata nk'utabarutse awukuyemo, ahubwo azirata ari uko ashoje uru rugamba. Imana idushoboze, nawe igushoboze. Ndi kuvuga ngo iki nimba unyumvishije? Nari mvuze ngo Imana twambike imbaraga twe kumera nk'abandi. Nkundera dusengane Imana, hanyuma tuyinginge imfashe Mwuka Wera ashoboze tuganire namwe ijambo ry'Imana. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Uduhe none ifunguro ridutunga, utubabarire ibicumuro byacu
kuko natwe turi ababiducumuyeho. Ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo dukize umubi, kuko ubwami, icyubahiro n'ubutware ari ibyawe uhereye none ukageza iteka. Ndakwinginze mwami, numfashe muri iki kiganiro, umuntu wese uzacyumva kizamuhindure, kandi ijambo ryawe rifata umwanya wa mbere. Ndabizi kuri number 1 mu bintu byose uri uwa mbere, n'ubundi komeza uba uwa mbere. Ntukabure icyubahiro isi yose igiriho, ntukabure icyubahiro abanyarwanda bakunda ijambo ryawe bahari, ntukabure icyubahiro Theoneste nkiraha. Kuzamura icyubahiro mu buryo bw'ikimenyetso, kuko kukubaha atari kuzamura amaboko, ahubwo ari gukora ibyo ushaka. Umutima wanjye ndakubashye, n'abandi bose barakubashye. Tuguhaye ikaze, ndetse duhaye n'abantu bose ikaze mu ijambo ryawe, mu izina rya Yesu, amen. Unkundire dufatikanye dusome ijambo ry'Imana, ariko tutarasoma ndagusabye kora subscribe, share na comment na like. Uramfashije kwamamaza ubwami bw'Imana, ndabigusabye. Bisubiremo, I beg you, ndakwinginze, ndagusabye ngo mfasha kwamamaza ijambo ry'Imana rikwira ahantu hose ku isi. Nkorera share, donc gusharinga ni nko ngo gusangiza abandi ikiganiro. Hanyuma sabone cyangwa subscribe no gukoraho, hanyuma icyo gihe uba umfashije mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Munyemere dufatikanye dusome Bibiliya, twumve icyo Imana ivuze mu ijambo ryayo, kandi Yesu ndabizi araza kumfasha. Igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 22. Igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya 22, umurongo wa 23. Haranditse ngo, gumana nanjye, humura, kuko uhiga ubugingo bwanjye ari uhiga n'ubwawe. Nubana nanjye ntacyo uzaba. Dusubiremo, gumana nanjye, humura, kuko uhiga ubugingo bwanjye ari we uhiga n'ubwawe. Nubana nanjye ntacyo uzaba. Imana ihimbazwe. Twongereho n'aya ari mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cyaho cya 6, umurongo wa 66. Benshi mu bigishwa be bahera ubwo basubira inyuma, barorera kugendana nawe. Yesu abaza abigishwa 12 ati, kandi namwe murashaka kugenda? Simoni Petero aramusubiza ati, databuja, twajya kuri nde? Ko ari we ufite amagambo y'ubugingo buhoraho, natwe tukaba twizeye yuko, tuzi yuko uri Kristo uwera w'Imana. Mumfashe tuvuge ngo amen. Hanyuma ntabwo ndi butinde ijambo ry'Imana cyane, ko burya iyo ugaburiye abantu ibintu byinshi hari igihe bibagwa nabi. Uretse ko ijambo ry'Imana ridatera ubwangati, ariko kuvuga amagambo menshi, hari umuntu umwigisha, wamara kumwigisha wavuze ibintu byinshi, n'ibya mbere akabyibagirwa. Biba byiza rero uvuze ibintu bikeya, kugira ngo na bya bindi bikeya yafashe atabyibagirwa. Imana igufashe, nanjye fashe. Mundira muganirize ijambo rivuga ngo kugumana n'Imana. Kugumana n'Imana. Kugumana n'Imana ni ijambo rigari, kandi nuza kwitegereza muri iki gihe turimo cy'imperuka, abantu benshi kugumana n'Imana ntibabikeneye. Bakeneye kugumana n'abasheri babo, bakeneye kugumana n'imiryango yabo, bakeneye kugumana n'amafaranga yabo, bakeneye kugumana n'imitungo yabo, bakeneye kugumana n'ibintu biringiye bimwe bitandukanye. Ariko byari bikwiye ko twe tugumana n'Imana, bizera Kristo. Imana ishimwe. Kuki tugomba kugumana n'Imana? Reka bibutse ko iki gihe turimo kiragoye. Ni igihe Paulo yandikiye Timoteyo, rwandiko rwa 2 Paulo yandikiye Timoteyo, ndumva ari igice cya 3 uhereye ku murongo wa 1. Yaramubwiye ngo, Timoteyo mwana wanjye, ari mu nzu y'imbohe, ni Paulo yabimubwiye. Aramubwira ngo hari ikintu ushaka kumenyesha cyo mu minsi y'imperuka izaza. Hazabaho ibihe birushya muri icyo gihe, kubera ko abantu bazaba bikunda. Icya mbere, bazaba badakunda Imana, bazaba bakunda imiya, bakunda ibibanezeza. Aho gukunda Imana, bazigwiriza n'abigisha b'ibinyoma bahuye n'irari ryabo. Abwira Timoteyo, aramubwira
aramubwira ngo kandi ikizaba giteye ubwoba, abantu bose bazaba bafite ishusho yitwa kwera ariko bahakana imbaraga zabo. Amubwira ijambo ryiza ry'ubujyanama, aramubwira ngo abameze batyo wowe nibugera muri icyo gihe uzabatera umugongo. Timoteyo arabyumva. Ndagira ngo mbamenyeshe ko tugeze muri icyo gihe Pawulo yandikiye Timoteyo. Turi mu gihe abantu bari kwikunda, ntawe ukifuza gufasha mwene se, kabona nubwo yabahembwa amamiliyoni, wenda mvuge n'ibihumbi 500, abizi ko hari umuryango we wabo harimo abantu bararubusa. Oya, aravuga ati iyi mibare 500 mpembwa, agahita avuga ngo birangana n'ibibazo afite. Hari ibintu ntajya nemera jewe, ahubwo 500 yembwa birahita bibyimbye umutima we, n'umutima we ungana n'500. Noneho araza kubura icyo afata n'icyo areka, kubera ko ntaza kurekura umutima we ngo siga amafaranga gusa, ntaza no gufata amafaranga ngo siga umutima gusa, byose akabigundira. Usanga rero tugeze mu gihe kigoye. Bibiliya yavuze ngo bazaba bikunda, ntawe ushaka gusangira n'akantu mwene se, ntawe ushaka gufasha mugenzi we, ntawe ushaka gusura umuvandimwe. Donc tuzaba turi mu kintu cyitwa egoisme, kwikunda. Abantu buri wese ari afite uwo mutima wa egoisme, kwikunda muri we. Icyo gihe rero tukirimo kuko turi mu minsi y'imperuka kandi tuyirimo. Icya kabiri, aramubwira ngo kandi ntabwo bazaba bakunda babo. Donc buri wese azajya yangana na mwene se. Abitwa ko bakundana ndabona ukuryaryana, kuko ukunda mwene so ntiwamuroga, ukunda mwene so ntiwamugambanira, ukunda mwene so ntiwabona ko ntacyo afite. Wenda hari abigisha ujya kumva ngo uriya ngo ntazi kubwiriza, ngo ntazi kuririmba. Uramutse ukunze mwene so ntiwamubona mu isura yuko ntacyo ashoboye. Nta muntu n'uyu ushoboye, hashoboye ushoboye ni Kristo. Uramutse ukunda mwene so ntiwamucira ibico, uramutse ukunda mwene so ntiwamugambanira, uramutse ukunda mwene so ntabwo wamwifurizaho ikibi. Bene data, tugeze mu gihe kigoye, ariko nkundira mubwire ngo twe gutandukira, ahubwo tugumane n'Imana. Kugumana n'Imana nibyo byonyine biza kuturokora imbere hahonyine hazaza. Imbere hazaza cyangwa turi kwinjiramo, n'iriya myaka tugenda twinjiramo, hazabaho umuntu wagumanye n'Imana. Imana ishimwe. Imana niyo yonyine iza kugira ikitumarira, nta yindi yagira ikimarira umuntu uretse yo. Niyo yonyine iza gutabara bene. Imana ishimwe. Hanyuma Bibiliya ivuze iki? Timoteyo, Pawulo nk'umubyeyi wo mu mwuka amubwira ijambo rikomeye. Aramubwira ngo kandi bazaba bafite ishusho yo kwera. Nibyo bazitwa abapotre, bazitwa abaririmbyi, abavugabutumwa, abahanuzi, ariko nuza gusanga kubareba urasanga bahakana. Kuki bahakana? Kukwera kw'Imana kugaragara nkaho kuri muri bo, ariko ibyo bakora bikaba bihakana. Donc imirimo yabo bagaragara imbere y'abantu ko ari abakirisitu, bagaragara. Ejo bundi hari ikintu cyabaye kirambabaza, ariko kandi cyamviriyemo isomo rikomeye. Hari mwene data wakoreye Imana ubutumwa bwo guhindura abantu. Ndamwibuka muri 2015 gutyo, 2015 na 2016 na 2017, yari umukozi w'Imana, imbaraga z'Imana ziri muri we rwose nta kibazo. Uwo bita Sirasi, ibya Yesu ni ku murongo. N'urugero nshaka gutanga, cyane ko bari muri gereza ari kugororwa. Ntabwo navango ni igihano cy'Imana, cyane ko nta mutungo urutoki, nanjye ntazi uko ejo bizagenda. Bene data, mujye mwirinda kuvuga bene so nabi. Bibiliya yaravuze ngo, Plutôt umunyarwanda we yabivuze, yaravuze ngo aho umugabo aguye undatererayo utwatsi. Kandi nubona mwene so yagize ibibazo, wakwimwishima hejuru. Niko Obadiya yavuze igice cya mbere umurongo wa 10 ngo ntukishime ku Bayuda umunsi barimbutsemo, kandi ntukajye mu marembo y'inzira kwatangirira abanjye bacitse ku icumu. Uza gusoma Obadiya igice cya mbere umurongo wa 10, niko Bibiliya ivuze. Ageze ku murongo wa 15 Obadiya ari kuvuga, iravuze ngo kuko umunsi w'Uwiteka uzi amahanga yose, uko wagenje niko uzagenzwa, ibyo wagize bizagusubira ku mutwe. Tekereza ko uri kuvuga ngo yari umupagani, uri gucira ibico, ibi bintu byose uko uri gusebya kanaka,
uvuga ngo ngo afashe umwana ku ngufu ngo arasambanye yaribye, nimba yarabikoze umugani we yandirimbo yiwe n'urugero, yarabikoze ariko ntiyagutumye kubivuga. Ramuhungu yari mu buhanuzi. Nibitwa natwe iyo tuvuga amagambo nkaya, mpindukira byamaze kubwiriza inshuro nyinshi, ndahindukira nkinginga Imana nkayisaba ngo Mana, jewe mbivuze nka Theo, ariko unyambika imbaraga mwami, ijambo ryawe n'ubuhanuzi budasanzwe kandi buteye ubwoba, niyo mpamvu usabye ngo unyambike imbaraga nanjye ibyo mvuze ntibizambeho, kuko kenshi nkunda kuvuga amagambo akomeye. Nshuti bene data, uyu mwene data jewe byarambabaje, nababajwe n'intege nke yaguyemo, mbabazwa n'ukuntu Satani ari kugenda afatira mu bitorero akabakoresha ibyangwa n'amaso y'Imana, abitwaga ko ari intwari, abo mwari muzi. Hari n'undi mugabo wari umuntu ukomeye, yari umwarimu ukomeye, ariko numvise ibyabaye muri iki gihe sinshaka kubivugira aha. Ariko bene data, Satani afite amayeri n'amanyanga, ari kugenda ashaka gufata ibintu twagiye tuvunikira ngo abisiribange. Uyu mufilisitiya witwa Satani, reka mwite Satani kuko Plito mwite umufilisitiya, kuko ibyo abafilisitiya bagiye bakorera Abisirayeli bari baherekejwe n'imbaraga za Satani. Satani ni umugome. Tugeze muri cya gihe Abisirayeli bajyaga babiba ingano, bamara kubiba nka kugira ngo bazasarure, abafilisitiya bagaca ruhinga bagasiribanga imyaka Abisirayeli baruhiye. Bakabikora umwaka umwe, imyaka ibiri, imyaka itatu igashira. Nibwo Imana yahagurukije Samusoni. Samusoni aza ari igisubizo giturutse ku Mana. Nibutse abantu ko inda ya Samusoni niyo yonyine mu nda namenye zatwiswe, cyangwa se mama we yatwise. Ino nda ntabwo yigeze ijyaho amazi. Bibiliya ivuga ngo yari umunaziri. Inda ya Samusoni ngo mama we iyo yiyuhagizaga amata akayisiga ikimuri cyangwa amavuta y'inka. Mu yandi magambo, uyu mwana witwa Samusoni yavutse buri mu mugambi w'Imana, uretse ko n'abandi bari mu mugambi w'Imana, ariko we yaje adasanzwe, kuko Imana amuzanye ifite tageti yo kugira ngo izihorere, ariko biciye muri Samusoni. Samusoni aragenda agira imbaraga, Samusoni ararwana. Hari ahantu Samusoni ngo yigeze gufata ngo urwasaya rw'indogobe. Urwasa sinduzi, ariko ntekereza ko wenda tufata urwasaya rw'inka. Inka babaze ugafata urwasaya rwayo. Samusoni ngo ararufata, ngo arangije ngo arwicisha abafilisitiya 1000. Samusoni ngo arananirwa, ngo amaze kunanirwa, ngo arangije ngo asenga isengesho, abona abafilisitiya bamusumiye, ngo aravuga ngo Uwiteka, wadukirishije amaboko y'umugaragu wawe, none ngeze mu gihe ndambaraye koko, uremera abafilisitiya bansumire banyice ngwe mu maboko y'abatarakemwe. Imana yumva Samusoni, ibyo avuze ni ukuri. Imana yibuka imirimo ya Samusoni. Imana iramubwira ngo ntabwo uza kugwa mu maboko y'abatarakemwe. Bibiliya iravuze ngo ako ka mwanya Imana ifukura iriba. Ngo imaze gufukura iriba, ngo amazi aradodubuza, Samusoni aranywa arahembuka. Amaze guhembuka, abafilisitiya ntibaba bakimufashe. Ndashimira Kristo Yesu. Haleluya! Ndashimira Yesu ujye uduhembura. Ngo ako ka mwanya arahembuka, ngo yongera kuzura imbaraga zidasanzwe. Imana ihimbazwe, Imana iguhembura. Samusoni yakoze ibintu bidasanzwe. Samusoni yari umunyembaraga. Samusoni ibintu yakoze byari ibintu by'imbaraga, ariko ngo agera igihe ibibero by'umugore. Ibibero kweri, ibibero bitumye abantu benshi hanze aha. Ibibero bitumye abanyantege nyinshi, abari abanyembaraga. Ibibero biri hanze aha, reka mbabwire, ndabivuga nk'umukozi w'Imana, ndabivuga nk'umuhanuzi, ariko kandi Yesu adufashe, aturinde izi mbaraga, reka mbivuge, z'ibibero biri hanze aha. Kubera iki? Nuza kureba urasanga aricyo kiri kugusha bitwa ko ari abakozi b'Imana. Samusoni nawe yagushijwe n'ibibero, nta kindi, kuryama ku bibero by'umugore gusa, kubiryamaho gusa. Aryama ku bibero, ngo maze kuryama ku bibero ngo arasinzira. Ntabwo Bibiliya igaragaza ko yasambanye. Nibutse abantu bajya bavuga ngo Samusoni yarasambanye. Oya, ntabwo Bibiliya igaragaza ko yasambanye na Delila. Yasinziririye ku bibero by'umugore, kuko hari imbaraga zidasanzwe zahise zimusinziriza. Ubundi iyo utindanye n'umunyabyaha nawe ukora ibyaha, iyo utindanye n'umusambanyi umusambanyi, iyo utindanye n'umujura nawe umujura. Samusoni ngo atindana cyane na Delila, ngo amaze gutindana nawe si rimwe si kabiri si gatatu, ngo Delila ngo arangije aramusinziriza, amuhakaya ku bibero bye, ngo aryama umusaya ngo awuryamisha ku bibero bya Delila. Bene data, ngo amaze gusinzira,
ngo arangije ngo ashiduka bamwogoshe imisatsi imigabane 7 y'imbaraga yari afite. Imana idufashe. Iki cyigisho nzagiteguraho mbabwire imbaraga abera b'Imana turwanisha aho ziva, mbabwire n'ikiri kuturwanya. Imana izamfashe nzabyibuke ntegura iki cyigisho cyuko tudakwiye gucogora imbere y'abanzi bacu. Haleluya. Samusoni ngo arangije acika intege, byaje kurangira. Cyakora nubwo byabaye byari mu mugambi w'Imana wo kugira ngo Imana izabone uko yihora Abafilisitiya ikoresheje Samusoni. Samusoni ngo baragenda bamugira umushyingo akajya asya ngo ingano z'Abafilisitiya bakanamushinyagurira. Ngo arangije mu munsi umwe ngo asaba ko bamuha ngo inkingi, ngo bamwegamize inkingi. Asaba izo nkingi ebyiri, arangije ngo afata inkingi imwe afata ku yindi, ngo asenga isengesho riri mu bwenge, ngo abwira Imana ngo Mana siri mu ntabara, si rimwe si kabiri ungirira neza. Abwira Imana ngo nkundira, ndabizi ko n'undi ntacyo nsigaje, amaso barayanogoye, ni ukuri imbaraga nayifite zararangiye, nyemerera unyemerere gusa umeze agasatsi ko ku mutwe. Samusoni ngo arangije yinginga Imana ngo imumereze agasatsi, ngo akimara kumera agasatsi, ngo muri ako gasatsi ngo havamo imbaraga, inkingi araziritagura, ngo bari muri iyo nzu bose n'abaderira bose bagwaho ngaho. Samusoni ngo arihorera, Imana yica Abafilisitiya bari barazengereje Abisirayeli. Imana ikumera imbaraga zo kunesha Umufilisitiya ukurwana. Imana ikwambika imbaraga zitumunesha imbaraga z'Abafilisitiya. Kandi ibyo ndabivuga nanjye nisabira imbaraga. Mwene data rero Sirasi nubwo akoreye Imana, ariko nawe yageze igihe aracogora. Imana iturinde gucogora. Ubari muri gereza wafashe akana ku ngufu, ariko nawe ntabwo ari we, n'imbaraga ziri kunamura abera. Ahubwo bakristo bene data, niwumva ikintu nk'iki kuri mwene so bijye bigutera ubwoba, utekereze imbaraga akoresheje azenguruka igihugu no mu bihugu byo hanze, none akaba ageze mu gihe cyo kugira ngo yakire ibihembo, cyangwa se mu gihe yaragiye kusa ikivi, mu gihe Kristo yaragiye kugaruka, hanyuma akaba acogoye. Ntabwo Satani ari umuswa ahengera bugorobye akaba ariho yiba. Satani n'umuhanga, simurata, ntacyo mpfana nawe, nta n'icyo nzigera mpfana na Shitani, aragatsindwa n'iyera. Satani n'umugome, ariko reka mvuge ko ari umugome w'umuhanga. Satani n'umuhanga, arakureka ugakora, ariko ahengera urangije gukora ari mugoroba agashaka kwangiza ibyo wakoze, akaza kwiba. Umva kuntu Bibiliya ivuze, Yohana igice cya 10 umurongo waho w'10, haravuze ngo umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba, kwica no kurimbura, ariko jyeweho naje no kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibone bwije. Uyu ni Yesu yavuze amagambo. Yarazi ko Satani ari umugome, ikimuzanye ari ukwiba, kwica no kurimbura. Ni iki kizana Satani, kandi aza kwiba. Ni umujura w'umuhanga, ahengera bugorobye, ni umujura wiba nijoro, kuko abazi ko nijoro abantu basinziriye, kandi agahengera umuntu agiye kugera ku kirengarenga kugira ngo asingire. Donc ahita afata isuka akayitandukanya n'umuhini. Reka nkwibutse ko Satani ni mubi, ariko kandi hari imbaraga zirwanirira abera. Imana igushoboze, ikumera imbaraga. Ndagira ngo tuze gufata akanya ko gusenga. Haleluya. Imana idushoboze. Bibiliya hari kivuze. Bibiliya yavuze ngo kugumana n'Imana. Ndashaka ko tuza kuganira amagambo meza avuga kugumana n'Imana. Iki gihe rero Paulo yandikiye Timoteyo, yaramubwiye ngo we Timoteyo, nubona ibintu bimeze gutyo muri icyo gihe kigoye, abameze gutyo wowe ujye ubatera umugongo, ntukemere kugendana nabo kugira ngo batakucogoza, batakunamura, bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo. Nasomye amagambo y'Imana ari mu gitabo cya mbere cya Samweli. Ni inkuru z'umugabo bita Dowegi. Dowegi yari Umwedomu. Nibutse abantu ko Ababedomu bigeze batangira Abisirayeli banga kubacisha mu gihugu cyabo mu gihe bari bari kujya mu gihugu cy'i Kanani. Umwami w'Abedomu abwira Abisirayeli ababwira ngo nimwibeshya mugaca mu gihugu cyanjye ndabasanganiza inkota. Aba ni abagomba Ababedomu. Hanyuma uyu Dowegi rero yakomokaga mu muryango w'Abedomu. Hanyuma uyu Dowegi yakoraga ibwami. Bibiliya ivuze iki? Biravuze ngo ni amagambo Dawidi, mumurikire mu nyumve, yabwiye uwo bita Yonatani umuhungu wa Sawuli, amubwira amagambo akomeye,
aramubwira ngo gumana nanjye, kubera ko Sawuli yari ari kugenza Dawidi ngo amwice, ariko uyu mwana Yonatani akajya agenda aburira Dawidi rimwe kabiri gatatu, amuburira ati data araza kukwica, wirukanke uhunge. Uko ari kubikora rero, umunsi umwe yigeze kubikora agiye kumwica, uwo bita Yonatani ngo ahita arya urwara. Dawidi aramubwira ati data uyu munsi yaritsize, kubera ko yafatanije na Dowegi baraza kukwica, wowe uze guhunga. Arahunga, ariko ahunga amaze no kumuha ku mitsima. Donc ikintu cyatumye Dawidi ahunga icyo gihe nuko yari amaze kurya ku mitsima y'ibwami, amaze kuyirya, kubera ko yari imitsima y'ibwami, yari amaze kumubwira ngo yafite inzara. Hanyuma uwo bita Yonatani akora ikosa ubundi abantu batakoraga, waragiye ngo yenda ku mitsima, kandi wagomba kurya kuri iyo mitsima ngo kireka ngo umuntu ngo wabaga utarararanye n'umugore cyangwa se utarigera wiyanduza. Mu yandi magambo yari imitsima y'abatambyi yo kuribwa n'abatambyi. Biba ngombwa ko rero uwo bita Yonatani avuga ati ntabwo inshuti yanjye yakwicwa n'inzara Dawidi, reka noneho nyimuheho arayirya. Ngo amaze kuyirya rero, biba ngombwa ko Dowegi aca ku ruhande, ahita abwira Sawuli amurya akara, amubwira ati cya gihungu cya mwene Yesaya aricyo cya Dawidi kiri aha ngaha, reka tukice. Ngo mu gihe cyo kujya kumwica, ngo bita Yonatani ngo ahita abwira Dawidi, aramubwira ati data arakwica, hunga wirukanke. Ngo ahita ajya mu buvumo, ngo arahunga. Ngo hanyuma Sawuli ngo azanye icumu asanga Dawidi yahunze, ngo amaze guhunga aramubura. Ngo amaze kumubura, ngo ahita avuga ati rero ubu nta wundi umuburiye ni Yonatani. Yonatani nawe ndakwica. Ashaka kwicira umwana we. Yonatani ngo ahita agenda ahunze se bita Sawuli. Sawuli ngo agenda amukurikiye, uwo bita Yonatani nawe aranyerera. Ngo amaze kunyerera agwa mu buvumo, ariko yikubita hejuru ya Dawidi. Ngo yikubise hejuru ya Dawidi, Dawidi amubwira ijambo rikomeye, ahita amubwira ngo Yonatani inshuti yawe, ndabizi ko urya munsi narebaga Dowegi, nararebaga nkabona n'ubundi ntazareka kubivuga. Noneho icyo ngusabye, gumana nanjye ahangaha, nugumana nanjye muri ubu buvumo ukihangana ntacyo uzaba, kuko uhiga ubugingo bwawe ari nawe uhiga ubugingo bwanjye. Humura, papa wawe ari we so arashaka kutwica twebwe. Uhiga ubugingo bwanjye ni nawe uhiga n'ubwawe. Nubana nanjye ntacyo uzaba. Mu yandi magambo, imbaraga ziturwanya ni zimwe. Satani ari kurwanya abapantekoti, ari kurwanya abarokore, mu yandi magambo ari kurwanya abitwa ko basenga. Ariko bene data ndabinginze mugumane n'Imana. Haleluya. Nimugumana nayo ntacyo muzaba. Uhiga ubugingo bwacu n'umwe ni Shitani. Shitani ari kurwanya ubugingo bw'abagabo, Shitani ari kurwanya ubugingo bw'abagore. Shitani ni umugome birenze ko mu bitekerezo. Nubana n'Imana rero, Imana izajya igenda ikurenza imitego y'abadayimoni. Ndakwinginze gumana n'Imana. Muririmbyi araririmbye avuze ngo gumana nanjye, kuko umunsi ukuze dore burije kandi burakuze. Ndagira ngo musabe gumana n'Imana. Dawidi abwira Yonatani aramubwira ngo gumana nanjye, uhiga ubugingo bwawe ni nawe uhiga n'ubwanjye. Mama, wari uzi ko ikiduhiga ari kimwe? Nta kindi ni imbaraga za Satani. Satani ni mubi, ari guhiga abera kuko ari kureba igihe cyamushiranye. Ndagira ngo rero twinginge Imana. Haleluya. Imana iza kudufasha kandi idushoboze. Gumana n'Imana, Mwuka Wera abane nawe. Amen. Bibiliya yatubwiye amagambo akomeye ari muri Yohana 6:66. Ni igihe cyari gikomeye, muvuge ngo amen. Cyari igihe Yesu yaramaze kuvuga amagambo akomeye, abwira abigishwa arababwira ngo jewe igihe kirenda kugera. Haleluya. Ntajya mu ijuru, abaha ifunguro, arababwira ngo kandi umuntu uzajya urya ku mubiri wawe, Imana ishimwe, ntazigera yongera kugira inzara ukundi. Arababwira ngo kandi uzanywa no ku maraso yanjye ntabwo azigera yongera kugira inyota ukundi. Ngo abari aho bose batangira kwivovota bavuga ati uyu mugabo ejo bundi ko atubuye imitsima, akaba yarafashe amabuye akahindura imitsima, none uyu munsi ibi bigambo ari kutubwira ni bwoko ki? Bose ngo Bibiliya yavuze ngo uhereye ubwo batangira kubona ari umutekamutwe, batangira kubona atabagaburiye, ngo uwo munsi nta kintu yabamariye, ahubwo yabigishije amagambo y'ubwiru bw'Imana, ntibigeze bayamenya, ntibamenye icyo ababwiye. Ngo barangije ngo uhereye ubwo ngo batangira gusubira inyuma. Hanyuma ngo batangiye gusubira inyuma, ngo ahita ahindukira Kristo, ngo abona abigishwa bose bamushizeho, ngo reka asigara na 12. Ngo ahita ahindukira, ngo areba abigishwa 12, ngo arababwira ngo kandi se namwe muri iki gihe koko kigoye
murashaka kugenda mukasiga. Petero ngo aterura amagambo meza. Petero yari intyoza mu kuvuga, ngo atamubwira ngo Kristo twakuvaho tukajya kuri inde. Imana ishimwe, haleluya. Mama, twakuvaho tukajya kuri inde muri iki gihe Yesu kubona ari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho. Twajya kuri inde ko ibintu byose byanze hanze aha, ibintu byakaze, inzara irahari, ibintu byose birahenze hanze aha, hari abantu bararusa, ibintu biragoye hanze aha, akazi karabuze hanze aha, ibyaha biri kwiyongera. Murabona twava kuri Yesu tukajya kuri inde. Nimureka twigumire kuri Yesu. Narindi kukwibutsa ngo nkubwire ngo gumana na Yesu, nubana na Yesu ntacyo uzaba. Reka dusengane Imana. Imana iguhe umugisha wari umurikiwe kuri Bigerezo TV. Usabe nkubwire ngo gumana n'Imana mu izina rya Yesu. Dushoboza kugumana nawe. Aba bantu barafite intege nkeya, ubahe kugumana nawe. Wongere utwambike imbaraga mu izina rya Yesu. Ndasengera isi, ndasengera u Rwanda, ndasengera abaturanyi, ndasengera abanyarwanda batuye ku isi yose, ndetse n'abazungu, ndasengera abanyafurika. Buri muntu wese wizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, muhe kugumana nawe. Ntutujugunyange mwana. Ibigeragezo ni byinshi ariko bitujugunyanga. Ibibazo ni byinshi ariko bitujugunyanga. Widutererana twakuvaho tukajya kuri inde, ko ari ufite amagambo y'ubugingo. Ko ibi bihe bigoye, urabona twajya kuri shitani koko. Shitani ntacyo yatumarira. N'ababikorera, n'abakorera Satani abahemba urupfu. Twebwe ntabwo tuzakorera Satani, niwe tuzakorera wenyine. Twakuvaho tukajya kuri inde. Dushoboze kubana nawe, utwiteho, uturengere, uturamburire amaboko mu izina rya Yesu. Amen. Imana ikumere.